Birukanse tugiye mu gihugu cya Israyele, niho tugiye kuba turi. Israyele kera kabaye yohereje ibirwanisho bikakaye cyane mu gihugu cya Ukraine. Ibi ngibi nta wamenya ukuntu byagenze na game ukuntu zakinwe, uretse kuba tugiye gukurikirana twifashishije ibi binyamakuru bitandukanye. Red Paper yingiyi yandikirwa mu gihugu cy'Ubutaliyane, ikaba ariyo noneho ibashije kumena umuceri uko igihugu cya Israyele cyabashije kohereza imbunda karundura mu gihugu cya Ukraine. Si ibyo gusa, uretse n'ibyo bajyanyeyo n'imashini karundura ishobora kukwereka umbega wa aduyi ahari. Iyi ngiyi irakwereka gusa, ntabwo irasa, mubyumve neza. Ndagusuhuje nanone ngo uhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank, nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakiramajwi zanyu ngo tubane muri aya makuru atari ivumbi. Niba mwahageze mukaba mwazifashe fresh sana, nanjye ndahari gatanu kuri gatanu ngo mbatambazeho icyitwa amakuru. Reka tugerageze tuyinjiremo neza, turebe ibiri kuvugwa mu bibuga by'imirwano bitandukanye. Niba uri mushyashya ukaba aribwo bwa mbere ugeze kuri Paparazzi, Imana ikumpera umugisha, kandi ugerageze dukandire subscribe aho ngaho. Nta kintu uri buburire hano iwacu, byose birahari. Amakuru atari ivumbi, byose tuba turi nabyo. Ngaho bikore fresh, noneho ubundi tubashe twinjire mu makuru atari ivumbi. Tugendane gatanu kuri gatanu, turihuse, ntabwo dushaka gutinda. Reka tugerageze twihute, tubanze turebe ikibiri kuvugwa mu bibuga by'imirwano bitandukanye. Ariko cyane cyane turaza kurebera hamwe ibiri kuvugwa kuri iyi si ya Rurema. Birukanse tugiye mu gihugu cya Israyele, niho tugiye kuba turi. Israyele kera kabaye yohereje ibirwanisho bikakaye cyane mu gihugu cya Ukraine. Ibi ngibi nta wamenya ukuntu byagenze na game ukuntu zakinwe, uretse kuba tugiye gukurikirana twifashishije ibi binyamakuru bitandukanye. Red Paper yingiyi yandikirwa mu gihugu cy'Ubutaliyane, ikaba ariyo noneho ibashije kumena umuceri yuko igihugu cya Israyele cyabashije kohereza imbunda karundura mu gihugu cya Ukraine. Si ibyo gusa, uretse n'ibyo bajyanyeyo n'imashini karundura ishobora kukwereka umbega wa aduyi ahari. Iyi ngiyi irakwereka gusa, ntabwo irasa, mubyumve neza. Ntabwo irasa habe na gatoya, ahubwo yikwereka aho umuntu ari. Mbega yo mu yandi magambo, iyi mashini yitwa Redan. Iyi yitwa Redan ni ukuvuga ngo yo ikikora ni kimwe gusa, ni ukuregana gusa. Iregana ibikoresho, mbega ni ukuvuga ngo iyi Redan niyo yari ikimara kuva mu ntoki bamaze kuyikora Abayisraheli. Rero mu guhita bayizana muri Ukraine, ni uburyo ngo bashatse kugira ngo bayitestinge, barebe ko ishobora gukora neza, niba koko amakuru bayikoreye ishobora kuyatanga mu gihe hari intambara nko muri kino gihugu. Bashakishije aho bayikorera testing, barahabura mpaka biyemeje kuzijyana mu gihugu cya Ukraine. Ukraine nayo ihita iprofitiramo, nyuma y'uko bari bayizanye muri kino gihugu cya Ukraine. Zelensky yahise abasaba yuko byanze bikunze batagomba kuyisubiza, ahubwo bagomba kuyibatiza, noneho bagakomeza bayikoresha ibereka aduyi ahari. Nyuma yo kuyizana no kwemeza yuko bagiye kuyisigira Perezida Zelensky, babanje kuyitestinga, ndetse ngo yari iri na bakamuti mu minsi yashize. Iyo ni imashini bashobora gutereka ahantu ukaba wanayinyuraho utanabizi ko iri mu kazi, ariko igakomeza itanga amakuru ivuga ngo deraduyi nguriya hariya, deraduyi nguriya hariya. Buruko yerekanye ikwereka ahantu wowe uhita urasa, ni ukuvuga ngo bitewe n'uko iyi mashini imeze, nawe ubwawe ushobora kuyicaho wagize ngo ni ikintu kibereye aho, n'icyuma bateye ku muhanda. Ariko yo rwose ikora ikintu cyitwa gutanga amakuru mu buryo bugaragara, ngo ufite ubushobozi bwo gutanga amakuru yaba aduye ahantu bari
kuva mu biro kuva ku kilometero kimwe kugera mu biro metero mirongo itandatu warayishinze tuvuge warayishinze yenda nk'urugero ikabuga ubwo ni ukuvuga nk'uko byagenda kose harya mirongo itandatu buriya si nko kugera i Rwamagana aho hose ibishobora kuguha amakuri kakubwira ngo deraduye nguri yahari aho yihishe gerageza umukubite hakiri kare ukamushwanyaguza nicyo kintu iyi mbunda ikora ntabwo ari nibyo gusa ahubwo Ukraine bayihaye n'amakompora amanura indege ibihumbi bibiri magana atanu byavuye mu gihugu cya Israel nta wamenya mbere Israel yangaga kohereza ikibirwanisho ivuga ko ifitanye amasezerano n'igihugu cy'u Burusiya nta wamenya ukuntu byagenze niba harabayemo guserera cyangwa gushwana ibyo byose nta wabimenya gusa u Burusiya nta kintu buratangaza nyuma yo kumenya yuko Israel nayo yoherereje Zelensky ibirwanisho iracyacecetse dutegereje kuza kumva umurusi ikintu aza kuvuga harimo abantu atinya iyo yumvise ko bariko batanze ibirwanisho ahita yumva ko byanze bikunze ibyo birwanisho bishobora kuzakomeretsa abantu be bakavayo bakavuga nk'uko twabibonye kuri South Korea rero na Israel yabifashe rwose yabyohereje dutegereje kureba turebe niba koko hari icyari umusaruro ibyo babahaye hari icyo bishobora kuza kubamarira muri iyi mirwano kimwe nk'uko bitashobora no kugera n'icyo byanabamarira bitewe n'uko yenda baba batanazi kubikoresha ariko amakompora yo babahaye ay'imbunda za Awiza ndetse n'izi ngezi za Himar bafatiye rimwe kabisa barazizana ndetse banababwira yuko n'ibindi bazabibaha nibaramuka babikoresheje neza na Israel yashimangiye ibwira ingabo za Ukraine bababwira yuko basabwa kugira ngo barwane birukane Abarusiya mu gihugu cyabo ngo nibabikora neza bakabirukana inkunga zindi z'ubwirinzi ngo Ukraine bazazibaha byanze bikunze kugeza ubu rero ngo ni ukurwana bareba ukuntu babirukana mu bice byose birimo Abarusiya ngayo nguko rero ngira ngo murabyumva ukuntu bimeze ayo namwe mu bakuru akomeza kugenda atugeraho kandi ndabizi neza gatanu kuri gatanu ko dushobora kuza gukomeza kubana muri aya makuru nanjye ndacyahari kugira ngo nkomeze nyabagezeho ntujye kure gumaho kuri paparazzi noneho ubundi dukomeze tugendane ngukubita ikintu cyitwa amakuru ubwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda yahaga imbabazi abari muri dosiye ya Paul Rusesabagina na Nsabimana Calixte Sankara twiboneye n'amaso yacu abagera kuri 18 berekezwa imotobo twamenye neza kandi ko Paul Rusesabagina yerekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko ntabwo twigeze tumenya irengero rya Nsabimana Calixte Sankara none rero Nsabimana Calixte witaga Sankara aherereye tugiye kurebera hamwe amakuru mashya agaruka kuri uyu mugabo nongeye kuguha ikaze gusa nkanakwibutsa ko byoroshye cyane gukomeza kubana natwe no kureba hasi handitse subscribe mu mpera z'ukwezi gushize byemejwe ko Paul Rusesabagina yasuye muri Amerika ni nyuma yo guhabwa imbabazi ni imbere y'iminsi mike ariko bagenzi be bari barafunganywe burijwe imodoka bajyanwa imutobo ni mu kigo gitangirwamo amasomo yo gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare utaragendanye n'abandi ni Nsabimana Calixte Harias Sankara wahoze ari umuvugizi wa MLC DFRN Paul Rusesabagina na Nsabimana Calixte witaga Sankara bahamijwe ibyaha by'iterabwoba bafunguwe kwa 24 Werurwe 2023 ku mbabazi za Perezida wa Repubulika hamwe n'abandi 18 bari muri dosiye imwe nimo bagombaga kujyanwa imutobo byari byitezwe ko habamo na Sankara witaga Majoro mu gisirikare cya FRN icyakora ubwo rero aba barwanyi bajyanwaga imutobo nimuberetswe itangazamakuru ntabwo hagaragayemo uyu Sankara nk'uwari umuvugizi w'abagenzi be kugeza ubwo rero turimo tukugezaho iyi nkuru ntabwo aragera imutobo umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe igorora RCSP
Daniel Rafiki Kabanguka yabwiye itangazamakuru ko yafunguriwe rimwe n'abagenzi be ati kuba yaratashye n'abandi kuko itegeko iyo risohotse ako kanya rihita ryubahirizwa. Umuyobozi wa komisiyo ishinzwe gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare RDRC Nyirabahabineza Verari nawe yemereye itangazamakuru ko Nsabimana Sankara atari mutobo. We yagize ati ubu tuvugana aka kanya ntawuhari mu bo dufite ntawe rwose ariko igihe cyose azazira nta kibazo twiteguye kumwakira. Yakomeje agira ati abaje bose twarabakiriye ubwo nundi rero naza tuzamwakira bariya bagomba kuza bagahabwa ariya mahugurwa abaje bose rero twebwe turabakira ubwo rero nundi naza twiteguye kumwakira. Icyakora cyo amakuru aravuga ko mu bajyanywe imutobo hari ushobora gusaba kuba yabanza kujya guhura n'umuryango we akabyemererwa iminsi yahawe yazarangira agahita ajyanwa mu kigo cyo kuhugurirwamo imutobo. Gusa nanone ntabwo turamenya niba koko Sankara yaba ari muri abo ngabo basabye kubanza guhura n'imiryango yabo. Nyirahabineza yakomeje agira ati mbere hari ababazaga baturutse hirya no hino nk'iyo ngiyo muri za Kongo ariko bizanye bakaza bagera mu Rwanda byaba ngombwa tukaba tubarekuye bakajya iwabo bagasuhuza imiryango yabo bakamarayo nk'ibyumweru bibiri cyangwa se iminsi ngahe bakagaruka noneho bagatangira amahugurwa. Ibyo bibaho rero njyewe ndakubwira nyine abaza mbere bizanye ibyo byabagaho usibye ko ntabwo tureka ngo bajye kwicara yo kubera ko umuntu abanza kunyura hano akaba yahabwa amahugurwa kugira ngo asubire mu muryango nyarwanda. Rero ntabwo tubemerera ngo bajye mu miryango yabo bamariyo igihe kirekire. Avuga ko kuba Sankara ataragira imutobo ngo nta kibazo cyo kubyibazaho gihari ariko nanone ngo nahagera azakirwa agororwe nk'abandi nyuma asubizwe mu buzima busanzwe.